Nitwa Mukagayisi Christina. Jewe nitwa Serugendo Jean Damascene. Nitwa Ndayambaje Jean Pomuseni. Nagiye rero kuri Tubura kugura imbuto y'indobanure. Ngiye umukangurambaga wa Tubura anyigisha ikiza cya apisi. Ntabwo nari nzi apisi icyo ari cyo. Mbere najyaga mpinga imbuto gahinga ahantu hanini cyane ariko nkabona umusaruro muke. Rero nari nsanzwe mpinga imbuto zindi zitandukanye ariko ngahinga ku buso bwa R7 ariko nsarura imifuka 5. Hanyuma rero mpinza apisi ku buso butoya nari nahinze R5 nyine nkuko mbivuga. Ubu nasaruye imifuka 7. Mbona nubwo ikirere nyine cyari cyatubereye kibi ariko kandi imifuka 7 narayisaruye kubera ko nabonye apisi yihanganira imihindagurikire y'ikirere. Musaruro umaze kuwutunganya neza ndagenda ndagurisha ndihira umwana ku ishuri. None n'ubu ngubu amafaranga ndacyayafite, ndashaka kuguramo undi murimo nkongera ubuso kubera ko ndashaka kuzajya mpinga noneho apisi mu buryo nivuye inyuma kuko nabonye ari imbuto nzajya mpinga kuko niyo nabonye itanga umusaruro. Ngiye gukangurira n'abandi bahinzi batarasobanukirwa guhinga apisi bahinga apisi kuko niyo nabonye ari imbuto yera igatuma umuturage agira aho ava naho yagera. Apisi rero nanjye nayo nyifite mu ngenge z'imyumvire yuko icyo kigori kitera, gusa naragihinze maze kugihinga ikigori gikorera ibisabwa kirera. Ariko nanone hari abantu benshi wenda bafite imyumvire nk'iyanjye b'abahinzi. Icyo nabashishikariza nuko uko ikigori kigenewe kuba wagikorera ukagishyamo ifumbire ihagije ukagitera neza. Na API ikigo gishinzwe gutubura imbuto kongerera imbuto abaturage. Duharanira yuko abaturage cyangwa abaturarwanda bose bahazwa mu imbuto ikungahaye. Duharanira yuko imbuto apisi yagezwa mu bice byose by'u Rwanda kandi ikagera ku baturage benshi, dore ko hari n'abandi bagifite imbuto gakondo. Ariko nka API tuzakora ibishoboka byose ku buryo nabo bazagira impinduka bakemera guhinduka bakajya ku mbuto zikungahaye kandi zitanga umusaruro mwinshi ku buso ubwo ari bwo bwose. Dukorera Nyagatare, Gatsibo, hose mwadusanga mwatugana tukabagira inama. Murakoze. Muhinzi tera intambwe imwe utera apisi. Muhinzi tera intambwe imwe utera apisi. Apisi.